kurusha n'ibindi byose mwafashe. Murabibona nimugera mu Rwanda muri bwicuze muti iyo tuza mu myaka 10 yashize ubu tuba tugeze he? Turabizi aho mwari muri abo mwari kumwe ntago mwabonaga amakuru ya nyayo, mwabonaga amakuru y'ibice cyangwa atariyo mu nyungu z'abantu bababuzaga gutaha. Ariko mu Rwanda muraza kubibona ko ubuyobozi mutekereza mu ishusho yanyu ntago ari bwo buhari. Ubu ngubu muri iyi myaka yose ishize u Rwanda rwateye imbere cyane mu bintu byose, ariko cyane cyane mu buyobozi. Ubuyobozi bwegerejwe abaturage cyane ku buryo namwe ubwanyu mu minsi iri imbere muzaba mwatangiye kwinjira mu buyobozi bw'igihugu. Muzayobora amasibo, muzayobora imidugudu cyangwa mujye mu buyobozi bwayo, muzajya mu nzego zifata ibyemezo ku buryo ikintu cyose gikorerwa mu Rwanda kiba cyubakiye ku muturage kubera ko nawe aba yakigizemo uruhare. Ibyo nibyo mugiye kubona. Kandi mugenda nubwo bamwe mwibuka u Rwanda rw'icyo gihe nabwo hari ubuyobozi butari buteye gutyo. Ubuyobozi bwagumaga hejuru, umuyobozi yavugaga ijambo abantu bose bagakurikira, ariko uyu munsi ubuyobozi bwubakira ku byemezo, bwubakira ku byifuzo, bwubakira ku byo abaturage bakeneye. Turabakiriye rero tubakundisha u Rwanda, tubabwira ngo mwahisemo neza, ntabwo muzicuza. Musanze muri kubona izi modoka zihagaze hano zose zifite ibara rimwe, sibyo? Mu Rwanda ubucuruzi bwateye imbere, kandi mu Rwanda ibintu byose tubikora mu buryo buteguye neza, mu buryo bw'ubusirimu. Izi modoka mureba ni kampani imwe, ariko murahura n'izindi nyinshi zisa nazo zigiye kubatwara zibajyane ahantu hitwa Nyarushishi. Nyarushishi ni mu karere ka Rusizi, na ahantu habateguriwe, muragerayo mukamara igihe gitoya. Nimugerayo murasanga izindi nzego za leta, nge ntabwo ndabaherekeza, ariko murasangayo ubundi buyobozi bw'akarere, ubuyobozi bw'ikigo gitanga indangamuntu, ubuyobozi bwa ministeri n'abandi bafatanyabikorwa ba leta yacu. Murasangayo amacumbi, murasangayo imiti n'abaganga, murasangayo amafunguro, kandi muzaboneraho ibyangombwa ku buryo muzasubiraho mwaturutse mufite ibyangombwa, mwamaze kuba abanyarwanda bafite byose. Yes. Ariko na hano ntago muricwa n'inzara. Urugendo murakora, muragenda mumeze neza. Nimujya mushaka kuruhuka murajya mubwira abashoferi muti muhagarare turuhuke, muhagarare turebe u Rwanda rwacu. Muragenda murureba, ariko nimujya hano mukavuga ngo hadukeneye kuhagarara, mubibabwire barahabagarika, mwitegereze u Rwanda, sibyo? Ariko cyane cyane muranyura mu wundi mujyi witwa Karongi, muhagarare. Kera hitwaga ku Kibuye, murakomeza mugere Rusizi. Noneho Rusizi muzahabwa iby'ibanze bizabajyana mu miryango yanyu. Ku bufatanye n'izi nzego muzabona amafaranga y'ibanze abarirwa kuri buri muryango, kuri buri muntu. Muzayajyane mu rugo, muzayakoresha neza, abafashe kujyana abana ku ishuri, kuko twebwe iyo tubonye umwana utarize tubibonamo igihombo kiruta ibindi bihombo byose. Kandi mufite abana batize n'abakuru batize. Mu Rwanda rero niyo uri mukuru, niyo ungana nanjye, ushatse watangira ishuri, ariko hari na za gahunda zagenewe abakuze kugira ngo nibura mwige gusoma, kwandika, kubara. Uzamenye kubara amafaranga, uzamenye gusoma Bibiliya, uzamenye kwandika ibaruwa, uzamenye gusaba ibyangombwa, uzamenye aho ugeze. Ibyo rero namwe muzabyiga nimugera mu cyaro cyangwa mu mijyi aho mugiye, muzamenye ko ibintu byose bibateganyirijwe. Ubwo rero muvuye mu mashyamba, mugiye mu mashanyarazi, mugiye mu makaro, n'imihanda y'u Rwanda yose ya kaburimbo muzajya munyuramo icaniye, amatara yaka no ku mihanda yose. Rero bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ngo ibyo abantu bari barababeshye uvuga uti birangire none. Ubu winjiye mu gihugu cyawe, kandi icyo nabasaba mugende mwizeye mudafite ubwoba, uzasobanuze. Nugera aho wakomotse uzabane neza nabo uzasanga,
uzasanga bagira inama zihuza abaturage batangamo ibitekerezo, inama bagaragaza ibibazo bafite abayobozi bakabyumva kandi bakabikemuriraho. Muzasanga hari gahunda zitandukanye z'iterambere, hari amakoperative, ubu banke zo mu Rwanda zaragiye zigera muri segiteri, icyo mwagiye cyitwa segiteri. Ubu rero dufite amabanke ahantu hose n'amashami yayo, dufite ibimina. Noneho abagore n'abana cyangwa abagore n'urubyiruko mufite amahirwe menshi cyane mu iterambere ry'u Rwanda, kuko amateka yari yarabasize inyuma. Ubu ngubu ni mwebwe muri no guhabwa amahirwe menshi mu buryo mubona amafaranga, uburyo mukora imishinga, n'uburyo mukurikiranwa kugira ngo namwe muzamukire rimwe n'abagabo, kuko abagabo bari barabasize inyuma mu mateka y'u Rwanda. Ubu rero u Rwanda rwarabihagurukiye rushyiraho na minisiteri ibishinzwe. Rero mwumve ko igihugu cyanyu mwagezemo, ibyo bababwiye bitari byo byose bigiye kurangira. Ubu ngubu mugiye mu gihugu cyiza. Ariko turabasaba, nimumara gutuza, nimujya mubishobora kuvugana n'abo mwasize hanze, kuko turabizi baracyari, mujye nabo mubabwira muti mwaje mwatashye mukareka gukomeza gukoresha igihe cyanyu nabi, mugakomeza abana banyu bagakurira mu gihugu cyiza. Ni ibyo ngibyo tubasaba. Ubwo rero mubyizere, reka tubareke, ubundi tubifurize urugendo rwiza, tubifurize ubuzima buzira umuze. Ubu abana banyu bageze mu rugo, n'abo bana muhetse n'abo mufite mu nda, abo bana muvuge ngo mugize amahirwe. Ndagira ngo buri wese abwire mugenzi we ati wahisemo neza, muhe ikiganza umubwire uti wahisemo neza, uti karibu mu Rwanda, sibyo? Ibyo ngibyo rero ndababwira. Wari umusogongero, ibindi muzabi